wakoze wagisubije. Nagira ngo mbaze noneho Alphonse, mwavuze ku byerekeranye na discipline mu Rwanda, wavuze ku bintu kubona abantu bafite umutekano bakora ibintu kuri gahunda, ni komparizo kugereranya mu Kinyarwanda. Mwebwe mwabaye muri mu butegetsi bwa kera, mukaba mwarigereye i Rwanda, mukabona ubutegetsi bw'uyu munsi, ubuyobozi, ubwo buyobozi mushima uburyo abantu bubahana bafite discipline cyane mu gisirikare, muri polisi, uko kugereranya ni wabigereranya ute? Watubwira uko byahoze? Mbese ni iyihe urugero mwaduha rufatika, kuko mwabivuze mu buhamya ariko mu bica hejuru? Mwakoze. Mwakoze cyane Karere mu kumva ijambo. Yewe n'iki ibintu mvuga abenshi twese turabizi, uko natangiye babwira, ngiye bwanjye nigiriye ahantu ku karere kwa Cyangombwa, mageze ubwo nashakaga n'undi mu rugo nk'abandi, ndeba inyuma yanjye mbona umuntu w'umukoloneli inyuma yanjye, ndebye undi imbere mbona n'umujoro, mbona n'abandi b'abakapiteni, ndatangara rwose n'abatonda umurongo. Yese binangaza kera biramucanda nakane, twese turabizi nari banga ririmo. Umusirikare yarazaga mbere agatambuka akora ibyangwa mbere y'abandi bose cyangwa undi muntu wundi. No mu bucuruzi by'abagabo mwajya ku ibagiro bati yatiranye na veterineri, bati umushishito wasigaye n'uwakanaka, bati kwa procureur batsi ibingibi yanduwe no kwa procureur. Mu bucuruzi iyo exemple banane yongiyo y'akarengane nabonye karacitse ubu ngubu. Bifite amafaranga asa na yundi bijya ku isoko mu gaha bimwe, ariko kera rwose ku mabagiro ajya batikada bati akakaguruka nako kakanaka ubu nukabona ibintu nk'ibyo banane, bigatuma frustration mu baturage yiyongera, wavuga bikaba ikibazo kandi niko byari bimeze. Iki kintu nabonye umuvundo kera twajyaga Nyamirambo harya hasi tukabyigana ku mataxi agiye Nyamirambo, ufite ingufu akawinjira mbere, ufite ingufu akawinjira mbere. Ubu ngubu abantu batonda umurongo wabijeya waba umeze ute, mukinjira umwe ku wundi buri muntu natuye. Kera ibyo ntabwo byabagaho, habaga akavundo, akavundo nako nabonye. Iki kintu navuga ikimafuro frappe kamemu byanjye kuvuga ngo ngiyewe ndi muri wa kanaka, ngo bari ibyo nono ngo nibitera ndagufunze ko impamvu izi nizi kuko ndi muri wa kanaka. Ibyo ntabwo kibo, iyo ukoze ikosa kuko baragwana, ni igihugu cy'amategeko. Ako nta muntu waguhana yitwaje ngo ngiyewe ndi muramu wa Patrick no wa kanaka. Icyo cyo ndarakibona. Ubwira umuntu icyo ngicyo cyo gati uwo barakubuza, et pourtant c'est la vérité. Yukoze ikosa uwo ari wese baraguhana. Kera nta nakoga amakosa ni bahana, hagafunga bamwe abandi ni bafunga. Ibyo abagabo jewe Karirima ikintu nabonye cyane gikomeye cyane, discipline, kubana no kwesha agaciro mu Banyarwanda ni ikintu gisigaye kiri mu mutima w'Abanyarwanda cyane cyane aba mu Rwanda. Ariko ibyo bintu tuzabwira inshuti zacu zo mu Bubiligi n'ahandi n'abashaka kubyumva nabo babyigi, kuko hano ujya gusengera umuntu mu mwatari uganira agatanga gukuru. Mu Rwanda nta muntu ukura urundi, umuntu ukura undi mu mashati ngaho kugira ngo akumvishe icyo ushaka kumubwira. Umuntu aguha igitekerezo cye ukacyumva, mugafata igihe cyo kuvugana, ukavuga akagusubiza, ukavuga akagusubiza, mutanumvikana mu cyabupfura.
hano cyane cyane abantu bamwe na bamwe ubwira ikintu ntibacyumve nk'uko ubishaka akakurisha kugira ngo akumvishe ibyo ushaka kumva. Ibyo mu Rwanda ntabwo bikibaho, ariko na hano abantu turasaba ntabwo ari batabwiye ukuntu mu Rwanda bafite kwitwararika na discipline no kubahana no kwihesha agaciro. Ndagira ngo namini yanga mwakoze cyane karimo. Mbere yuko mutanga mikoro, mu gihe twaganiraga kugira ngo tubashe guhura uyu munsi, mwambwiye ko muva mu majyaruguru. Exactement. Mu majyaruguru. Nagira ngo ni gute wabonye ayo majyaruguru mu gihe cy'uyu munsi? Comparaison wakoze ya kera n'uyu munsi ni intéressant. Donc numvaga rwose watubwira ayo majyaruguru ukuntu ameze uyu munsi. Ubundi ngewe ubu byahindutse, ubu kabaye akarere ka Gakenke, ariko ubundi ngewe iwacu ni mu Bukonya, komine kera wahoze komine ya Gatonde, ariko nawe no mu Ruhengeri ku Musanze, nyuma tuze n'i Kigali yego mu kazi ka data, ariko njye nagiye mu Ruhengeri cyane n'indayo ndareba mu Ruhengeri koko mu mujyi ni très développé, no mu giturage naho usanga ntegeye iwacu mu Bukonya aho ngaho ku ivuko nagezeyo, ngerayo rwose abaturage nyine iyo ugezeyo barahurura bati mungo kana kayaje. Ibyo birasanzwe mu Banyarwanda, usanga afite akantu ka enthousiasme, aho kanyine kagiturage nikabura kavuga ati uzatubwiye kana kajya mu baturanyi umuba muri Amerika kajya mu baturanyi wo mu Bubiligi, ako nikabura k'abaturage karahari koko. Ntabwo abaturage bose bize cyangwa bumva ikintu kimwe, ariko ugasanga bafite akantu k'umutekano n'isuku, ugasanga umuntu yakarabye, umuntu asa neza, yambaye comeka za plastique, yambaye ikindi kintu kindi, ariko ugasanga umuntu asa neza. Ibyo kwambara ibirenge cyangwa abantu barwaye amavunja, kera ngiga kwipimirwa Musanze kigana n'abana barwaye amavunja. Amavunja mu Rwanda ntabwo nayabonye, kandi narahagaze nicara ahantu, nicara rwose mfite cya byeri tranquille, ndabona uburyo bw'amavunja. Amavunja nta kibaho, usanga nawe afite isuku, niko ubwiye ati mbwe mwana we ukumva kuko nibyo ni umuntu iwanyu, ariko ukumva umuntu ni naturel kandi akakubaha, ukuntu yakubashye nawe ukamwubaha. Mu Majyaruguru ho c'est spécial ko hateye n'imbere cyane, nko mu Ruhengeri nagezeyo nsanga ama etage ngiye nagiye nsigayo, umuntu ashavuga ngo ni question de temps, ngo après 17 ans ngo c'est normal ko ama etage. Et pourtant ngerageza ko atari byo, ngeza ko niyo volonté yo gushaka kuzamuka no gutera imbere Abanyarwanda mu Majyaruguru no bayifite. Uragenda ukagira ahantu ugasanga umuturage mu mbuga ye ishashamo amabuye, kera wagira ugasanga ni ibyondo, usanga ubona afite iyo souci yo gutura ahantu heza, même avec peu de moyens. Usiye ko mu Ruhengeri ho bareza n'abandi baturage bafite n'amafaranga mu mufuka, umusengera rimwe ati naye ndagusengera irindi, ibyo c'est spécial. Ariko rwose mu Majyaruguru iwacu nabonye ameze neza, hateye imbere, gusa abaturage ntabwo bava mu muhanda, bava mu modokari ntibave mu muhanda, ariko ndabyumva hari amakoro abasha kugenda ahantu harambuye, ibi birumvikana rwose, ariko ntabwo kutava mu muhanda rwose, ko ari ibintu spécial. Iyo uvuye mu Burayi koko ubona ari ibintu spécial, ari ibintu bidasanzwe, ariko iyo imvura iguye bose bajya kugama, ariko ntabwo bava mu muhanda w'imodokari. Ibyo ni ibintu normal twagiye tubona, ariko ugasanga ako kantu ka discipline ko gusa neza karahari, ugasanga umuntu arakeye arashashagira. Icyo nabonye cya development ikomeye cyane wacu. Murakoze Alphonse. Mbere yuko ijambo Eugene, hari abandi Banyarwanda bagiye i Rwanda bari muri sale nifuza kuha ijambo, nabo nkababaza ibibazo. Hari amazina yabo ntabwo nayanditse hano, ariko barahari.
we Jean Petit Alphonse tubona namwe mwagira ikintu mutubwira na Janvier Kingeneye bo uko muri aho n'abandi ntavuze amazina ndagira ngo mbabaze ubu noneho ari mwebwe ndeba hari ijambo numvise mu biganiro twagiranye dutegura yuko twazabonana mumbwira muti nasubiye mu Rwanda mfite ubwoba ariko abantu nasanze nari mfite ubwoba baje bampobera bansekera bampa urugwiro mwibaza impamvu abo bantu bakoze ibyo bintu nagira ngo mbabaze mbere y'uko mubona abo bantu babahaye urwo rugwiro kera twajyaga twumva bamwe mu bo mwabanye mwagize igihe cyo gukorana bavuga ko abo bantu bari inkotanyi z'imirizo ari ibikoko ari ese koko mwasanze abo bantu bafite imirizo ko impamvu mbaza icyo kibazo hashize imyaka 17 hafi 18 hari abantu bavuye mu gihugu batazi u Rwanda rwa mbere ya 90 batazi hagati ya 94 kugeza uyu munsi bumva ibitekerezo byabo bikiri muri ya mirizo yazavotanye mwebwe mwagiyeyo mwabanye n'abo bantu bavugaga yuko abo bantu ari inzoka atari abantu bazima uyu munsi mukaba mugenda bakabasekera bakabakirana urugwiro ngiye nk'umunyamakuru kugira ngo umenye amakuru ntanga ku munyarwanda utarasubira aho hantu ndashaka umwe muri mwe asobanurire mwakoze njyewe twa Tarifa Alphonse nanjye maze imyaka 10 najya mu Rwanda intambara ikirajyanye yashatse gusubira mu Rwanda ariko inkuru twumvaga zari inkuru zo kwihorera bamwe twagiye tubara abantu dusanga uko twabikeka atari kujya bimeze dufata decision bamwe na bamwe yo kutazirwa tunasubirayo kubera ko twatumaze kubona ko abanyarwanda bangana hagati aho rero twakomeje kujya tugerageza gusubirayo rimwe na rimwe wenda abantu bakakudekuraja njye kuri njyewe gukunda u Rwanda ntabwo nkunda u Rwanda kubera ko rwubatse neza ni igihugu cyanjye haba hubatse haba hatubatse ndahakunda iyo ugize amahoro ugasanga harubatswe birushaho ikintu rero cyatubujije none gutaha mu Rwanda ni iki ni uko hari abasore twakoranye twiganye mu mashuri twahuriraga hano muri za Afurika muri za n'ahandi Burayi bagatangira bakatwita amazina bakatwereka ko turi abantu babi bakatwereka ko turi abicanyi twavuga ati si uyu muntu duhurira mu Rwanda azamura ibinganiye bituma tubivamo burundu twikora sosiyete yacu hano tunabyivanamo rwose ejo bundi rero rwaje sisiteme yo gutahana abantu bamwe twabanje kwiyemera twumvaga ari ukubeshya bagenzi bacu bambere bajya kuyisera tubona baragarutse nanjye mpita mvuga ko iyo utaha nzayese nagezeyo nahuye n'abo basore b'inshuti zanjye twarasangiye byaranshimishije ku buryo nanjye nyine numva nshaka kuzongera gusubira naho ku byerekeye ibyo by'imirizo njye ntabwo nigeze mbyemera ko nari mbazi neza ko ari abantu kimwe n'abandi ndetse gusa ibitekerezo byari bitandukanye bamwe bafite ibitekerezo byabo abandi bafite ibitekerezo byabo iyo rero abantu badahuje ibitekerezo akenshi
bamwe bahisemo gufata inzira wenda yo guhunga, bavuga ko batemeye ibitekerezo by'abandi, bikaba ari nabyo byatumye nyine bamwe abenshi bakikumye nabo bavuga bati bariya ntabwo tuje ibitekerezo kugira ngo tuzakorane nabo nuko tuzahuza ibitekerezo. ngira ngo wahana mugenzi wawe umwe muri bo muri kumwe aho ngaho nawe akakunganira muri icyo kibazo nari mbajije, wenda nka Jean Petit yawe yamuganya cyangwa Janvier witange utaraga kivuga umugabo. njyewe nitwa Tizimana Janvier. Kugenda bwa mbere ni ibintu byangoye ko abantu tubana nyine n'akazi kamuzehe byari decision mwagomba kwitondera. Muzehe nde yitwa Dr. Kingendeye Emmanuel, akaba ari we n'umuranga wa perezida n'umuranga wa Habyarimana, nawe yaguye mu ndege. Afite icyatumye ngenda, nagerageje kugenda bwa mbere, ariko nyine hari n'abagiye bakajya bafungwa, bamwe bakababarira, abandi bakarangiza igihano cyabo. Ariko nk'ibyo Alphonse yavuze, hariho abantu twiganye b'abasirikare twahuraga bakagenda bakadukanga, ariko batanakomeye uko nagezeyo, ahubwo usanga nta n'abo nabonye. Usanga abo twiganye banyakira neza, abize bafite akazi. Abantu bavuga bati nugera i Kigali nta bantu uzasanga muziranye, ahubwo njye nabonye n'abantu ku buryo nta gahunda nzirangije, ku buryo rero ibintu byarantangaje cyane. Naho ibyerekeye abo bantu buvuga b'imirizo, wumva deja abantu dutsinze, rero wumva hano n'abagabo ibyo bintu rwose ntabwo tuzi. Ubwo rero icyo nabonye ni uko mu Rwanda ni abantu bafite organisation na discipline, ukuntu kwa n'isuku y'i Kigali yarantangaje cyane. Icyo nabonye nashimye cyane n'ukuntu batworaga turi mu nama turi benshi, ntabwo buriya bintu ntabwo ari gushobora, bakoraga dukurikije sekretariya yabo yabaga ihari, tukagenda ku murongo, tugatara ku murongo, planning twakora tuyikora neza, nta muntu gukanga, nta muntu ugira kwinzaho. Ibyo ntarabishima, ndumva nta kintu nakongeraho ibintu byose bari. Janvier, nagira ngo gushimira, ariko nkawe mwene Akingeneye ugeze i Rwanda, ndizera ko hari abasore bo mu rubyiruko rwawe mwiganye, mwahuye, akwakiriye bate? Ese wabitubwira kugira ngo turebe mu rubyiruko, muri generasiyo yawe, uko bakubona mwene Akingeneye? Yewe mubonye wari kumwe na Perezida Habyarimana mu ndege aje i Kigali, bakwakiriye bate urubyiruko mugana?